Hello, hello my people. Ewana, nk'ibisanzwe ni ba basore banyu bagarutse kuri uyu munsi. Njyewe muranzi ni Cardinal nk'ibisanzwe, guys. Nanjye nkitwa Nsave. Yes, uyu munsi tugiye kumena umuceri cyangwa se ukuri kose ku nkuru iri gucicikanwa ku mbuga nkoranyambaga za YouTube, ahantu hose, na za Instagram. Iyi nkuru yabaye kimomo, ibintu byakaze. Ebana, turaje tubabwire ukuri kose. Yamenyekanye hose. Baza uti: "Iyo nkuru ni iyi?" Ni inkuru iri kuvuga kuri YouTube ngo inka yabyaye impinja ebyiri. Yes, rero bafana bacu cyangwa se bantu mukurikira za social media, mujye mwitondera. Burya rimwe na rimwe ntabwo ikintu cyose kigiye kuri YouTube akenshi kiba ari ukuri. Siko? Kabisa. Ni ukuvuga ngo hariya mwagiye mubona bagiye bakora thumbnail cyangwa se icyo bita kweditinga, bagafata abana babiri babafotoye ahantu, bagafata n'inka yiryamye ahantu, bakaza bakayifotora, barangiza bagashyiraho n'umusaza nyakubahwa perezida wa repubulika yifashe ku itama nyine, kugira babone ko ari ibintu byabaye, bagashyiraho noneho na RIB, bigaragaza koko ikibazo bakinjiyemo nyine ari ibintu biri official. Oya, biriya bintu ni ibintu byo kugira ngo mbese nyine ni ibintu bikorere amafaranga. Erega mwarabarebye. Biriya biboro bakoze, umuntu aba ari gushaka amafaranga, bro. Aba ari guhiga. Rero niba umuntu atekereje akareba akavuga ati: "Nta kundi kuntu ndi bubeshye abantu, reka nkure iyi nkuru." Iyo nkuru hari ahantu mwigeze mwumva mu bitangazamakuru uretse YouTube n'izo ngizo gusa? Yonyine gusa. Hari umuyobozi bigeze batelefona wenda ngo tubavuge ngo wenda nk'umukuru w'umudugudu atangaze ngo iyi nkuru niyo cyangwa ntabwo ari iyo? Hari aho mwabyumvise? Ndakeka ibintu ntabwo byigeze binyura ku maradiyo yose yo mu Rwanda pe. Icyo cyo tucyumvikaneho. Uzi ahantu iyo nkuru se yavuye? Yavuye ku gitangazamakuru cyitwa ngo Gicumbi News. Uwo muntu rero niba yariryamiye agapanga umushinga akawunonosora, akavuga ati: "Ukuntu ngiye kubeshya abantu ni gutya." Ni gutya. Ngiye kuvuga mu karere ka Gatsibo. Urumva, mvuge ko hari inka yabyaye abana babiri kandi iyo nka nayo. Arongera aratekereza aravuga ati: "Ifoto ndayibona gute?" Ndayibona gute? Arongera atekereza ati: "Izo mpinja ndazibona gute?" Arongera ashaka ifoto ya perezida. Ibyo ngibyo nanjye nabigukorera, bro. Kandi bakugezaho nkasakaza ikinyoma. Inkuru ikagenda ikuzura isi yose. Noneho déjà aragiye ashyiramo n'akantu k'umunyu cyangwa se ko kuryoshya inkuru, ngo iyo nka yabyaye abo bana ngo bahise ngo bayice ngo barayirya. Umva ako kanyoma. Ako kantu si Ako ukubeshya. kantu gacukumbuye wabyumva neza. Ngo inka ngo yabyaye abantu ngo bahita bayica barayirya, ako kari kugira ngo baryoshye inkuru. Guys, mujye muba maso, ibintu byo kuri YouTube byose ntabwo biba ari ukuri, sibyo? Kwaba si ukuri gute, bro? Reka reka. Ariko abantu nyine bakunda nabo kubeshywa. Ibaza si mujya kubona nk'iyindi nkuru ngo Kitoko ngo RIP ngo yapfuye, ukabona Gasikiri yapfuye. Ngo Gasikiri yapfuye, ngo bande ngo bapfuye. Ejo Ibintu ntabwo ukajya aba ari kumva ngo yakoresheje igitaramo. Yewe. Aba yazutse se cyangwa Guys. wari umuzimu uri kumukoresha? Tujya twibaza ibintu byinshi cyane, ariko ebana, mujye muba maso, mushishoze, mumenye no gusesengura inkuru. Ubu njyewe natemberaga mu makaritsiye yose pe, ntakubeshya, hati: "We twereke iyo nka kuri YouTube yabyaye abantu." Inka se, guys, nta nka nabonye YouTube. Nta kavidewo gahari, ni amafoto gusa. Uzi wenda yaba yari akavidewo. Yari videwo ibyara inka. Ako guys, wenda bishobora kubaho, wenda ku bw'Imana iby'ibintu ikora, wenda kose sinzi, ariko ntabwo byigeze bibaho, wenda bizaba n'ahandi. Oya, kubaho byabaho, ariko inkuru itaravuzwe na meya w'akarere ngo babe baramuhamagaye bamubaze, cyangwa se gitifu, cyangwa se umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari, cyangwa se mudugudu, cyangwa se mutekano, nta n'umuturage yewe bigeze bahamagara. Ariko ngo inka yabyaye abana babiri, ngo irangije kubyara ngo nyirayo ngo aravuga ati ngo inka yazanzanira umuzimu, ngo reka nyice. Ngo reka nyice. Ngo barayijya, barangije kuyijya ngo RIB hagera byarangiye, ngo abayiriye babafunze. Iyo nkuru, Never. bro, ntibakababeshye. Guys, turabakunda cyane. Uku niko kuri kwa nyako kwiriya nkuru mubona kuri YouTube, sibyo? Bakande kuri subscribe. Gusa ikintu cyose, inkuru yose mubonye kuri YouTube, mujye mwirinda kuyitangaza mu bantu, kuko kenshi ntabwo bimwe na bimwe ntabwo biba biri ukuri. Gusa nyine uwo muntu uba watekereje umushinga we, urumva ntise batamurebye si baba umupfubanye. Data, muze murirebera. Bababeshya batababeshya, ariko nyine ntabwo biriya bintu biba ari ukuri, bro. Ukabona umuntu yapositinze igifoto hariya ngo ngira Rubavu ngo hajeho ikinyamaswa kimeze gite, yagiye yishakira urusimba, arangije ashyiraho, weho urajyaho urebe ngo nyine hano amafaranga yarinjira. Yes. Guys, turabakunda cyane. Mukande subscribe, like, share and comment. Yewe, nk'ibisanzwe ni Cardinal. Na Nsabe. Yes, ciao ciao.